Nikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza niba ari bwo bwa mbere ugeze kuri cano mbagezaho ibiganiro byubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke haba ku bakobwa ku basore abagabo abagore ya so ntugende utabaye umwe mu bantu bakurikirana ibiganiro kugira ngo ufashwe umunsi ku wundi uyu munsi ndibanda ku bakobwa hari ibintu nshaka kugira ngo tuganireho buryo ushobora gufatisha umusore mu by'ukuri akagukunda akakwimariramo ntarebe iruhande bitewe n'uburyo wamwigaragarijemo sibyo ndabanza mbahe story ngufiya cyane kera nakundanye nari ndimo ndiga gukundana n'umusore epi aza kuntumira ngiwe kugira ngo tuganire you know yari yambyiye ati you know ndashaka kugira ngo tuganire tu you know duhuze urugwiro tumenyane yeah so uburyo nitwararitse cyangwa se uburyo nitwaye mu byukuri byampaye amahirwe menshi cyane yo gutuma agumya kunyiyumvamo umunsi ku wundi ya kobwa ufite vision cyangwa se umukobwa mu byukuri utarimo urakina mu rukundo uburyo wakwitwararika kugira ngo uyu musore akugumeho uyu musore agushyire mu bitekerezo bye ku buryo nta na hamwe ashobora kureba bitewe n'uburyo wamwigaragarije yes sister ndi hano kugira ngo rero wishurire ibyo ugomba gukora ikintu cya mbere ahangaha sibyo niba uyu musore utangiye kuvugana utari mwamenyana shakisha amakuru hasi na ruguru umenye uyu muntu ni muntu ki niba wumva yuko utari wanamwizera cyangwa se you know utari wanamwisanzuraho cyane banza umenye uti uyu muntu ni muntu ki niba mwahuriye kuri social media hari umuntu ushobora kuba wabahuje cyangwa se niba se hari umuntu wamukurangiye hari umuntu ushobora kubaza amakuru akakubwira ati uyu musore ameze gutya na gutya na gutya sibyo mbere yuko winjira mu rukundo ikintu cya mbere banza ushakisha amakuru y'uwo muntu umenye uti ni muntu ki mu gihe ukimenyana n'uyu musore ikintu ugomba gukora wowe mukobwa ni ukugendesha ibintu buhoro buhoro ntutangire kugira za imagination zo kumva uti niba twavuganye kabiri ngiye kuba umukunzi we sibyo ntabwo hari habaho ikintu cyo kwiforoma cya emosiyo hagati yanyu mwembi cyangwa se ikintu cya feelings hagati yanyu mwembi so gendesha ibintu buhoro ntubyirukanse kuko na nyamusore ntabwo yari yakubwira yuko ibintu uko bihagaze so ugomba kubigendesha buhoro ntubyihutishe ntwishyire mu mwanya uwo udahagazemo aho wumva yuko uti ya yamvugishije ibintu bimeze gutya na gutya ubwo nabaye girlfriend nta muntu wigeze atera urubuto ngo buke mu gitondo ubone yuko fruizajeho cyangwa se amashami yahisaza so nawe rero bigendeshe buhoro buhoro kugira ngo uyu musore tumufatishe sibyo ikintu cya gatatu ahangaha gendera kuri gahunda sibyo gahunda ntuyice niba umusore yakubwiye ati turahurira aha hantu saa moya cyangwa se saa saba you know z'amanywa so making a sure yuko uhagera nibura iminota 15 wicare wiruhutse you know niba ari kamakiyaje wikoreho you know so ntugerageze ngo uze wishe gahunda so gerageza gahunda yawe ibe iri on time niba ubona yuko makiyaje zabaye nyinshi imyenda wagiye muri garderobe wahe ibintu byose ndabizi uko bigenda uhindaguranya kimwe ku kindi kugira ngo umwereke yuko mu by'ukuri ya uri la plus belle fille du monde ya so gerageza ukore kuri gahunda witegure hakiri kare niba unabona yuko wanakererewe gerageza umusukumire sms umubwire uti cyangwa umuhamagare uti I'm sorry iminota 15 ndaza kuba nakerewe so ahangaha aratangira kubona yuko uri umuntu mu by'ukuri ushyira ibintu mu bikorwa nk'uko wabivuze sibyo ikindi kintu ahangaha ahantu abakobwa bakunda gufatirwa cyane ni ugufata inzira ukajya gusura nk'umusore uzi neza yuko mu mufuko wawe nta kintu kirimo iri ni ikosa rikomeye cyane mukobwa nkwiye kukubwira kuko byambayeho nanjye you know ariko amahirwe nagize ni uko yampaye transport kandi ntayimusabye
So mu gihe ubona yuko aguhaye utasabye, that's good. Ikintu gusa kiriho ugomba kuba ufite moyen de transport mu gihe ushaka kugira ngo ujye gusura umusore cyangwa se mwahuriye mu mujyi, you know, mu gihe gutandukana, then muri kuri date witeze mu mufuko we, no, aho ngaza gucishamo ijisho. So making a sure yuko uhagaze neza, niba unabona yuko utafite quelque chose, umubwire uti reka tubishyireho yindi Sunday cyangwa se Monday, Tuesday, ibintu nk'ibyo, kugira ngo banze witegure. So wirinde icyo kintu kuko ni umutego ukomeye cyane mu gihe utangiye kumusaba transport. Yep. Tujye gukeza ikintu ahangana. Tanga impression nziza cyane mu myambarire yawe mu gihe mugiye guhura nawe, sibyo? Abasore bakururwa cyane n'uburyo wabigaragarije, sibyo? Impression ya mbere rero ni ukuba uhagaze nk'umukobwa warezwe. Ntugende wambaye ibintu uzi neza yuko bimukurura cyangwa se wambaye ibimwereka yuko, you know, uri tayari gukora ibintu byinshi. Yeah, so nuko nguko wamwigaragarije. Ariko mu gihe waje wambaye neza imyenda igufashe neza, you know, amabuto wafunze, ukambara imyenda mu by'ukuri ituma umusore akubona akabona yuko waje witeguye kuko ukeneye yuko ukomezanya nawe. Naho nuza wambaye twatumini cyangwa se twadukabutura cyangwa, you know, ibintu muzi ne tukanzu, so tumwereka yuko karibu wakora ibyo ukora byose, dore nakwigaragarije uko ndi. Iyo ni impression itari nziza kuri wa musore dukeneye kugira ngo dukurure mu bitekerezo, adutekerezeho umunsi ku wundi. Iki kintu nugikosora, nta musore n'umwe utazakuha iyo chance yo kuba mwabana. Ikindi kintu ahangaha, genzura ibyo uvuga iri kumuganiriza. Iki ni ikintu kiri très important cyane mu gihe uganira n'umusore, making a sure yuko muha n'umwanya akabanza akavuga, sibyo? Iyo ari kuvuga wahera ku byo ari kuvuga ukadevelope ikiganiro, sibyo? Nk'urugero nirwo ndi kubaha umusanze ahantu muri kuganira, you know, yagutumiye, noneho akakubwira ati ese ukunda iki, nkunda iki n'iki, ese wa ukunda iki, you know. So ntiwiharerane ijambo uvugiye gusa, icara aho ngaho mbese asa nk'aho ari gufunga amatwi kuko, you know, wihariye ijambo cyane. Irinde kuba wavuga ku bintu by'aba ex bawe kuko wabonye umuntu mushyashya, you know, mugiye gukundana nawe. So irinde kuba wamubwira uti yoka nakundanye nawe ariko byari bigeze gutya kabisa, singiwe nabonye ibintu birangira. So irinde kuba watangira kumubwira amagambo nk'ayo ngayo kano kanya, ntabwo wari wamumenye. Ya, irinde kuba wamubwira ibibazo byawe personnel kano kanya. Byirinde ibyo ngibyo kabisa kuko aragucishamo ijisho kandi aricuma buhoro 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 buhoro. Bye, igende. Why? Kuko waje ku munsi muri kuganiraho wazanye ibintu byinshi cyane, uzanye aba ex, uzanye ibibazo byawe. No, ntabwo afite time yo kumva ibyo ngibyo. So kumufatisha neza kontrola ikiganiro, uraza kuba uri kumuganiriza ako kantu. Ya, ikindi ahangaha ngeso tugira twebwe abakobwa, iyo umusore yakubonye ukabona arakuganirije rimwe kabiri gatatu, ya, ariko kwigaho abasore bafite ubwenge nashobora kukubwira, barareba niba mu by'ukuri wujuje iby'umutima yabo ikeneye. So iyo tugeze imbere yabo akenshi usanga twisanzura, you know, ugasanga urengeje urugero, wishyize mu mwanya utari ukwiye kuba uhagazemo, sibyo? Ugiye kuba nk'umubyeyi we, utangiye kumukontrola. Iriya shati ntabwo nyishaka, ugomba kwihindura. Ubwo mumaranye kangahe? Nibura 2 weeks cyangwa 1 month. Aracyakwigaho. So kugira ngo tumufatishe, genzura utwo tuntu twose ndi kukubwira, sibyo? Kubera iki sinki isa kuriya? Kuki utajya usasa igitanda? Oh my god, oh my god. Ukaba wihinnye hari utangiye gusasa, utangiye gukora buri kintu cyose amasuku, you know, wigize umukobwa wo mu rugo, no?
uyu muntu nibwo mukimenyana ntago muziranye. So ntago ari time yo kuba watangira kwisanzura vogera ibintu bye cyangwa se ubyinjiramo, you know. Hari ikintu cyo kuba wa respectinga uwo mwanya kuko aracyakwigaho ntabwo yari yaguha iyo karibu. So iryo ni ikosa rikomeye cyane usanga abakobwa bishyira muri icyo cyicaro ukabona yuko bihaye nka devoire muri makeya batagombye kuba bari gukora muri ako kanya. Icyo ni ikintu ukwiye kugendera kure cyane. Kuba wamugenzura, you know, simbizi n'ukuri njyewe nta nkundi iriya restora tujye muri yindi ano, you know, ukishyira imbere cyane ya umusore ari kugucishamo ijisho, kandi niba ubona yuko uri umukobwa uhora uterwa indobo cyane cyangwa se utaramba mu rukundo, nuko ugomba kureba ibintu byose ndimo ndakubwira. Ikintu cya nyuma ahangaha nuko ukwiye kugundira ibintu byawe byose, kuko uyu munsi ntago ari wo munsi wo kugira ngo ubitane. Muzi ibyo ndimo ndavuga, right? Hari abasore benshi bakuha bagutanta, sibyo, cyangwa se bakugerageza kugira ngo barebe uburyo uhagaze. Iyo uri umukobwa uri wa ugiye kumusura ku nshuro ya mbere, sibyo, wagiye umwitwariye imyambaro nk'uko nabivuzaho hejuru uburyo waje umwigaragazaho. Iyo abona yuko uri tayari, you know, yagira icyo akoraho, ha, ugahwera uti ngwino ukora ibyo ukora. Ibi bigutesha agaciro imbere ye, kandi nta yandi mahirwe mu by'ukuri aguhereza yo gutuma mukomezanya, kuko ibintu yabigezeho biri easy way. So wowe mukobwa ikintu ugomba gukora nuko ibintu byawe ugomba kubifata, kuko ntago biri belong kuri we right now. No, hari umunsi wabyo uzagera, si kubera ukwezi kumwe mumenyane cyangwa se ibyumweru bingahe. No, just wait the right time. Uwo munsi nugera uzabyumva yuko mu by'ukuri umusore yujuje nawe ibyo wumva koko umutima wawe ushaka. Wa munsi wa mariage, yeah. Wayo mukobwa witonda ukarindira ukagera kuri uwo munsi, mu by'ukuri ako gaciro uwo musore azakaguha kugeza murambanye, sibyo? Nibyo bintu narimba afite uyu munsi nshaka kugira ngo ndereke uburyo mu by'ukuri witwararika imbere y'umusore, bigatuma anyurwa, bigatuma gutekerezaho, bigatuma gukunda umunsi ku wundi bitewe n'iyo myifatire ushobora kuba wamwiyeretseho. Niba ukunze iyi video y'uyu munsi, nizere yuko uhe thumbs up. Ikindi, niba hari isomo ukuyemo biranshimishije cyane, ko hari icyo ugomba guhindura mu buzima bwawe cyangwa se ko hari icyo ugomba gushyira mu buzima bwawe gishobora gutuma ugira icyo gikundiro ejo cyangwa ejo bundi, ukazabona wa musore mu by'ukuri umutima wawe wifuza. Ntiwigaragaze yuko uri desespera imbere y'umusore kubera yuko yakwigaragaje uburyo n'ubu ngubu. Wa bakobwa benshi ubona yuko iyo umusore aje afite akantu akariko kose, you know, kamukurura, ashobora kuba ari imodoka, ashobora kuba ari amafaranga, ashobora kuba ari bote, you know, ugasanga ka gaciro wari ufite mu by'ukuri karayonze bitewe n'ibyo bintu byinujasu ureba ku kanya. Ibyo bintu biruta ikintu kiri muri wowe, icyo kintu uzagendana ubuzima bwawe bwose, icyo kintu, ya. So ni ukwiha agaciro ukimenya, ubundi umusore akaza akagukunda, akakuba ijana hose bitewe n'uburyo wamwigaragarijemo. Ya, ndumva ari ibyo ngibyo nari mfite uyu munsi, kandi nizera yuko abakobwa banjye muri aho ngaho ndabizi ko munkurikirana, munsaba ibintu byinshi cyane. Niba hari n'ibindi byinshi mukeneye ko nganiraho, mfite playlist ivuga iti menya ibi ngibi ku basore. So nganira byinshi cyane mbabwira ibintu byerekeranye ku basore, so muri iyo playlist ndaza kuyisiga aho hejuru kugira ngo muyirebe. Yeah, just give me a thumbs up.
kanigendere ubwo turi kumwe ubutaha. Imani barinde aho muri hose. Ciao ciao. Bye bye.